Hello guys, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese ni gute wahindura background y'ifoto yawe, ukaba warifotoreje ahantu hatandukanye, ukaba wafata ifoto yawe ugahita uyishyira hehe? Convention Center, ukaba wayishyira muri Dubai, ukayishyira ahantu kuri stade runaka, ukayishyira ahantu ushaka cyangwa se ugashyiraho ibara ushaka. Njye tugiye kubana ni Obald Official. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, nakugira inama yo gukora subscribe, ugafungura n'inzogera kugira ngo tujye tubana. Iyi video niza kubona igufashije, uze gukora like, unabyandika muri comment, umbwira ati: "Obald udukoreye umuti." Sibyo? Kadutangirane kabisa. Ya, urabona hano hari application iyi ngiyi muri kubona, kano kantu muri kubona ari kugendesha gutya, bakita background remover cyangwa se remove BG. Iyo ugiye kuri Google byandika, ushobora kubyandikamo ukayikoresha, ariko ukadukoresha iyi app. Iyo uyifunguye barakubwira ngo "Upload any image". Turakandaho, dushyiremo ifoto bari kudusaba. Ushobora wenda kuza hano, kadushyiremo wenda nk'iyi foto, nk'iyi imwe muri izi. Turategereza akanya gatoya ibanze ibe uploaded kuri site yabo, kuko bino biterwa na interineti nyine uba ufite ukuntu iba ingana. Murihangana. Ya, urabona ko iri kujyamo, irimo no gusikana. Tayari muri kubona yuko hamaze kuzaho indi background nshyashya, ariko ubu ngubu bari gusikana isura yacu y'umuntu. Bari gusikana isura yacu y'umuntu. Tayari byakunze. Ya, urabona ushobora gukora hano handitse ngo plus BG. Hano iyo uhakoze uba ugiye gushyiramo indi background, sibyo? Turi gufata iyi foto yanjye, tugiye kuyihindurira background nk'uko nabiberetse. Hano urabona hano hari ahantu handitse ngo hari aka kantu uri kubona, hano hari aka kantu kanditseho guteranya. Ushobora gushyiramo background wowe wifatiye ku giti cyawe, ariko wenda ukaduhitamo nk'iyo hasi wenda n'urugero. Izi zose umuntu yazihitamo. Nkwibutsa gukora subscribe, kandi niba iyi video igufashije cyangwa wemeye kabisa, cyangwa duhitemo. Reba, tayari urabona ko background yacu yagize ute? Yahindutse. Warangiza hasi handitse ngo download. Nukora kuri HD bazagucaginga cash. Kora hano handitse download gusa, ugakoraho ukikomereza. Ni urucabana rega, njyewe sinzi impamvu wenda uba utaremera. Iyo ukoze hano uhita ujya kwifungurira nyine muri gallery. Hano tayari biba byarangiye. Urinde wowe udakora subscribe nkweretse akantu nk'aka? Kandi ujye umubivuga muri comment. Ufite ikibazo ushobora kunyandikira kuri WhatsApp, 0781955047. So nizere ko mumeze neza kandi Imana ikomeze ibarinde.